igisate cy'ingunguru Yesu yagukuyemo warakibagiwe, ariko uyu munsi agiye kongera kukigusubizamo icyo gisate. Igisate mbese ni iki? Wabaga muri shamburete, ubusige uba muri etage, ugiye gusubira mu butayu, ugongera gusubira kuhamwe n'abandi. Wambaraga ubusa, Yesu arakwambika, ariko uyu munsi warabyibagiwe. Niyoma abantu benshi bavuganye na konvayeri, ni bavugana na shoferi. Ese muri make bishatse kuvuga ngo abantu bavuganye n'abahanuzi, ariko ni bavugana nayo. Yego. Abantu baje badashaka Uwiteka, ahubwo bashaka ibintu Uwiteka afite. Niyo mpamvu na n'uyu munsi byabaye akaga, na n'ubu bikababera ubusobe, cyangwa se bikababera se yuko akakanya igisate cy'ingunguru Yesu Kristo yagukuyemo ugiye kongera kugisubiramo yuko maze kuyigomera. Niyo mpamvu igihe cyose kigiye gusohora, kandi igihe gisohoye ari cyo gukanguka, nari mbazani ijambo rivuga ngo kuba maso. Ko umeze neza kandi ushima Imana ahereye hose mu bice bitandukanye by'isi. Nizere ko rero uri amahoro kandi ubuntu bw'Imana bukikurinze kandi bukikuriho. Ndagusuje rero kandi ndakuramukije mu bice bitandukanye hafi na kure. Umuntu wese wumva ururimi ndi kuvuga yumve ko musuje kandi muhaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ngize umugisha ukongera kubana n'aba musore bw'Imana neza. Haleluya. Amen. Ubuzima buzima turafashwa n'ukuri. Amen. Ube ko nanjye nubwo mba n'inyuma ya kamera kigana cyumvise nk'ishuri nkazingahe. Amen. Numvise n'abandi kabisa. Shalom. Yumurebo umwuka w'Imana. Turakwakira ku Musura TV kandi turwaye ikaze. Umeze neza? Meze neza. Makuru iki y'iminsi yaciyemo? Ndashima Imana, ndumva ndaho, nda amahoro. Urumva ukiguje inzira z'igisene mu mutima wawe? Ibihe byiza uri kubyumva? Ibihe byiza ndabifite, ndabihorana. Ubihorana udatuye mu isi? Si byose? Imana irakurinze ariko. Yego. Tujya ngo mbere yuko tukwakira rero wongere wibwire abaduteze amatwi, ninde tugiye kuganira muri kano kanya? Njyewe tugiye kuganira nitwa Hirwa Innocent, ndi umusore nsengera n'umukristo muri ADPR. Imana yagiye abantu abakristo muri ADPR turakundana. Abanyamavuta baramenyana. Ni ukuri kw'Imana, abakristo muri ADPR turakundana cyane kabisa. Nibo nkunda kuba ndi kumwe nabo cyane. N'abandi tuba turi kumwe, n'undi wese wumva atari muri ADPR apfa kubavuga Imana neza. Amen. Nawe ndamwakira apfa kubavuga Imana neza. Njye nta dini hano, ntabwo nta dini ngenderaho, ariko muri ADPR by'umwihariko turi gukundana cyane muri ino minsi. Amen. Ndabakiye mu izina rya Yesu. Amen. Suje n'umuvugizi w'itorero ryanyu Bwana Ndayizeye Isaie. Amen. Yabyumvise. Abayamaye abakozi b'Imana bakirimo umwuka w'Imana. Musabye nawe umugisha aho aherereye imbaraga n'amavuta bimubonekeho. Amen. Si byo se? Kandi aduteze amatwi, ndabizi. Ndabizi. Abantu bajya dutega amatwi, nyakubahwa umuvugizi w'itorero rya ADPR rwose, mfite abantu bakiri mu mwuka w'Imana turagusuhukije. Amen. Meze neza ariko? Meze neza. Wanyuse muraho mu itorero? Mu itorero tumeze neza. Ndavuga itorero rya ADPR, nyakwidini. Itorero riri mu ibanga. Tumeze neza. Ubona ibintu bigenda neza nta kibazo? Nta kibazo. Andro zero useyo? Ntazo. Ariko biriya bintu ko itorero ryanyu rikunda kuba barimo rwasiramu, ubona biterwa n'iki? Ni ukubera ko abenshi baba bashaka inyungu ku giti cyabo, ariko badashaka inyungu z'Imana. Niyo mpamvu. Niyo mpamvu muhora bashondana. Bashaka nyine bo ibyabo, ariko ntibashake inyungu z'Imana. Ubona amaherezo aba ayahe? Amaherezo nyine ni uko Yesu niwe uzabyicangurira byabavanze. Azaza ryari? N'aka kanya yaza. N'aka kanya ashobora kuba arimo kubikora. Kuko buri munsi bavuga ngo Yesu azaza bicangure, ejo tukona birazamutse bikongera bikamara.
Naka kanya bicangur. Muramu mwitegoye. Mamusenga. Yavuze ngazaza nk'umujura. Naka kanya rero yaza. None se iyo mubona bimeze gucya bihora mu nduru ntago banya ntago bibangiza ubukristo cyangwa se imizerere yanyu. Nubundi iyo umuntu ari mu bahora ari mubi. Ubwo yageze rero bakamuhereza ubuyobozi nubundi azakomeza akora ibibi. Ariko nubundi wahoze ari mwiza azahora ari mwiza. Ushatse ko iyo abayobozi bagiye mu nshingano bari babi ntago bihana. Ntago bihana kandi ikindi bo ntago abo ngabo bahaye inshingano ntibatoranijwe ahubwo baraseseye. Baraseseye niyo mpamvu ubona muri aka kanya na uyu munsi ari ikibazo. Baba ikibazo nundi uri ikibazo uhora uri ikibazo. Ibyo wakora byose aho sosiyete yose wabamo ntishobora guhindura abantu kuko n'ubundi uhora uri ikibazo. Sosiyete yose wabamo none hakurwa iki kugira ngo mugire mubona hakurwa iki kugira ngo mugire itorero cyangwa se mugire idini rihamye nk'andi mato nk'andi madini tujya tubona rihamye ritabamo izo nduru mutavuze induru ngo mushobore tumushaka ngo ibindi biki n'ibiki mubona hakurwa iki hakurwa iki. Ni ukubera ko akeshi abantu batangiye bari mu mavuta none bari gusoza nta mavuta bafite ahubwo amavuta barashize ku ruhande. Umuntu agatangira ari mu mwuka agasoza ari mu mubiri. Noneho yaratangiye nyine ajya mu butabi cyangwa se yaratangiye asenga avugana nayo Imana yamara kumutabara yamara kwicara muri vewiti akagira ngo yagezeyo kandi ataragera n'inda zirayitunga n'abajura batunga amataje ariko yagira muri etaje akumva ko Imana yageze akumva ko uri hasi uri kugenda n'amaguru nta mana afite. Muri make bibagiwe Imana yabashyize aho bari. Aho bari nicyo kintu n'uyu munsi ni cyo Imana ifite agahinda iyi n'impamvu igiye kwiyizera. N'impamvu igiye kwiyizera. Nta muntu agiye gutuma abaserafi, igiye gutuma aba Mikayire na aba Gaburiyeli, ahubwo igiye kwiyizera ubwayo. Igiye kwivira ku ntebe iyo yiyizire. Yego kwikorera akazi ari ijambo nasenye ngo imirimo ya nyuma niza ahesha agaciro ya mbere. Hari abo tuzi b'abashumba batangiye neza batangira neza baba n'abastari pe ariko ubu bari basoje nabi urugendo rwabo rutakiri rwiza bitewe n'uko hari byabahumye amaso batakireba ahubwo bamaze kuba impumyi kandi nta mumyi randa ati ndi mumyi ahubwo impumyi zombi zo zirandatanye ziragira gute zigwa mu mwobo bisaba yuko hahura n'undi muntu ukurebamo gato akaba ari bugira gute umurandata. Reka tugushimire mwene data inosa tuvuge ngo Imana y'amahoro iguhe umugisha kandi ikomeze ikwagwe. Reka tugusenga noneho usenga Imana utugezeho ubutumwa Imana ashyize ku mutima wawe ni karimo. Uwiteka Mana nziza, uri Imana ishobora byose, uri Imana ikomeye, turacyari imbere yawe data wa twese Kristo. Ubutumwa ngiye kuvuga ntabwo ari ubwanjye, ahubwo ni ubwawe. Mu izina rya Yesu unshigikire Mwami Imana, umpe imbaraga n'amavuta. Uwiteka ndagusabye Mwami Imana muri aka kanya, kugira ngo uwiteka abo ngiye kuvugana nabo bose, Mwami Imana nyiringabo data wa twese, ubu uvugana nabo, aba ari wowe ubahindura, ari wowe ubagirira. Mwami Imana nyiringabo data wa twese, uko ugomba kubakorera ni wowe ubizi. Kandi uwiteka Mwami Imana nyiringabo, buri giti cy'inganzamarumbu, isambi itarumba, urubwugamo bw'umugaru, uguhera kera kose na n'uyu munsi uracyakora. Ubwo abantu bagutakarije icyizere, abantu bagutakarije umubano wajyaga ugirana nabo, abagiragana nawe umubano, ntibakigirana nawe umubano, ahubwo se bagirana abandi n'ibindi bintu tutazi imibano. Niyo mpamvu dusenze kugira ngo Mwami Imana yacu ukore imirimo n'ibitangaza muri iki kiganiro. Kandi Uwiteka, buri muntu wese unyumva yumve ku Uwiteka Mwami Imana nyiringabo data wa twese Kristo, Yesu Kristo Mwami Imana akihari agikora na n'uyu munsi kandi aracyakora. Tubisenze twize yuko byose Mwami Imana ubikoze ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nangiye ku ijambo rivuga ngo cyangwa se ku kintu kivuga ngo Yesu Kristo yanyongoreye arambwira ngo igisate cy'abantu yashizemo abantu cy'ingunguru yashizemo abantu. Yesu yagukuyemo, uyu munsi agiye kongera kukigusubizamo. Igisate cy'ingunguru Yesu yagukuyemo warakibagiwe, ariko uyu munsi agiye kongera kukigusubizamo icyo gisate. Igisate mbese ni iki?
wabaga muri chambrete ubusige uba muri etage ugiye gusubira gusubira mu butayu gukongera gusubira ku hamwe nabandi wabaga wambaraga ubusa Yesu arakwambika ariko uyu munsi warabyibagiwe niyo mpamvu uyu munsi Kristo agiye kongera kugusubiza mu gisate cy'ingunguru wahozemo na mbere abantu benshi bavuganye na konvoyeri ariko nibavugana na shoferi haleluya amen abantu benshi bavuganye na konvoyeri nibavugana na shoferi ese muri make bishatse kuvuga ngo abantu bavuganye n'abahanuzi ariko nibavugana nayo yego niyo mpamvu kandi yuvuganye na shoferi urugendo rwose yuvuye mu ntara ukavugana na shoferi ukavuga ngo aze kugusigana no muri santse nikarahagarara ariko iyo wavuganye na shoferi akubwira ngo ngewe rero rekareka agusiga kuri arete kuko nubundi azi ko bari bumwandikire abaza amategeko y'umuhanda ariko shoferi wari nige no mu makona rijya agusigamo uko ari we wabikubwiye ahuko ari we wabikubwiye akabwira ngo nta kibazo aho kantu ndi buze kuhagarara ni ngewe wabikubwiye rero na Yesu wavuganye nawe ni ugomba kugira gute gukora icyo wagambiriye gukora ku buzima bwawe Yesu nashimwe haravuga ngo nuko abantu benshi bashaka uwiteka barategereza barihangana akesha abantu baje badashaka uwiteka ahubwo bashaka ibintu uwiteka afite niyo mpamvu na n'uyu munsi byabaye akaga na n'ubu bikababera ubusobe cyangwa se bikababera ibintu bitandukanye ku buzima bwabo ariko Imana ya Isiraheli haleluya niyivuze yuko aka kanya igisate cy'ingunguru Yesu Kristo yagukuyemo ugiye kongera kugisubiramo yuko umaze kuyigomera niyo mpamvu igihe cyose kigiye gusohora kandi igihe gisohoye ari cyo gukanguka nari mbazaniye ijambo rivuga ngo kuba maso iyo umuntu abaye maso haleluya ntabwo ashobora kugira gute gusinzira guhunikira niyo mpamvu ijambo tugiye kurisoma mu Baroma ibice 13 ku murongo wa 11 Abaroma ibice 13 ku murongo wa 11 haravuze ngo umutwe w'amagambo aravuze ngo kuba maso avuga ngo nuko mujye mugenza mutyo kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose duragakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye ijoro rirakuze burinda gucya nuko twiyambure imirimo y'umwijima twambare intwari zose z'umucyo ibiganiro bibi tugasambana tutagira n'ishyari abantu benshi basenganaga amashyari bagenda guhirika abantu b'abakozi b'imana cyangwa se bakajya guhirika ku misozi niyo mpamvu uyu munsi imana yari ibirambiwe igakorera mu mubyeyi wacu akabihagarika ariko Imana igihe kirasohoye agakiza kugira ngo kerekane buri muntu wese gapimwe buri muntu wese ku gipimo uko ahagaze n'uko ari nicyo kerekane umukristo unyakuri wariwo none uyu munsi abo bafungitse ngo na ADPR bakazifunga bakajya gusengera mu zindi ntago bakijyayo bose babiretse ariko iki si igihe cyo gureka gusenga ahubwo ni igihe cyo gukanguka niko Kristo avuze avuze ngo igihe kirageze kandi kirasohoye abasenga mu kuri no mu mwuka aribo bari kwiri gusenga data haleluya niyo mpamvu icyo gihe koko cyasohoye kizasohora ku bantu cyasohoye kuri twebwe bityo igihe kirasohoye kandi kirageze haleluya kugira ngo agakiza ngo kagiye karatwegereye kurusha igihe twizereye niyo mpamvu nari ndimo mvuga nari ngeze ku buryo abahanuzi cyangwa se bamwe bitaga abakozi b'imana bajyanaga abandi ku misozi babahirika bagera gute kubera ishyari kubera bitewe n'ibyo nuko bameze cyangwa se n'ukundi kuntu kandi bakiyita abahanuzi nibyo navuze ko abanyerondo bivanze n'ibisambo cyangwa se abafite umwuka w'imana twitaga ko bari abakozi b'imana bajyanaga abandi kubahirika bakajyana n'imbabura kujya kuzijyana ku misozi baba batwikira ku misozi baba bakarangirayo abanga uko nkaranze igipanu niko nkaranze n'uyu muntu avuga amazina ye ariko Imana ibyo byari byarayibabaje niyo mpamvu Imana abaciye ku misozi ikabaca ahandi hose batandukanye rero igihe cyose kirasohoye kandi ubwiza agakiza kagiye kutwegera kurusha igihe twizereye umuntu agiye kugaragaza agakiza yari afite kariko haleluya haleluya niyo mpamvu Imana ya Isiraheli
igiye kwimanukira. Tugiye gusoma n'irindi jambo turi busome mu tugiye gusoma munuza muri Yobu ibice 19 ku murongo 22. Avuga kuko imyaka mike nishira nzanyura mu nzira nazagarukamo ukundi. Nukuvuga ngo inzira uyu yari Yobu yari yaciye mu butayu bwinshi butandukanye, abana bamuvaho, ibintu bimuvaho, ibintu bitandukanye bimuvaho, ariko Yobu akomeza kwiringira Imana. Arangije ageze kuri 16, arangije aravuga ngo kuko imyaka mike nishira nzanyura mu nzira ntago nzayigarukamo ukundi. Kandi haravuga ngo ntago izigera aca muri iyo nzira, inzira yose waciyemo y'ubutayu Imana nigukurayo ntago uzongera kongera kuyisubiramo ukundi. Haleluya! Inzira yose waciyemo y'ubutayu ntuzongera kuyigarukamo ukundi. Umubabaro wose waciyemo mu butayu ntago uzongera kongera kuwugarukamo ukundi. Imana yacu ya Isiraheli. Haleluya! Kuko imyaka nubwo imyaka yaba myinshi, ariko igihe cyose uzahura na Yesu ntago uzongera kongera guca mu nzira yose waciyemo. Ijambo ry'Imana niko ribitubwira. Kandi Imana iracyafite iracyafite abakozi b'Imana, iracyafite abahanuzi, iracyafite haleluya abakristo bakiyemera bakivugisha ukuri. Imana yabakuye mu butayu bageze i Kanani barayihakana, arangije mu Baroma mu Barewi niho havuze neza aba ngo umuriro ujye uhora waka ku gicaniro, ariko abantu bajimije umuriro. Ariko umuntu niba ari Yesu wagucaniye umuriro ntago uzi umuriro wawe uzigera uzima. Nubwo abantu baza banyura he baca hehe, ntibashobora kuzimya umuriro Imana yagucaniye. Ariko Kristo aje gucana imiriro y'abavugabutumwa y'abahanuzi bo bazimye bakayizimisha, bavuga ko badagisenga ko nta gusenga bihari, bamaze kurambika intwaro zayo zitwa agakiza. Ariko iki ni igihe gisohoye, ni igihe cyo kuba maso nk'uko ijambo ryatubwiye. Bamaso muhanuzi, bamaso mushumba, bamaso mu Kristo, ube maso mu bihe byose urimo, ube maso. Ariko yo baratubwiye ngo aravuga ngo nuko imyaka myinshi yose imyaka mikeya nishira ntuzanyura mu nzira nazagarukamo ukundi. Inzira yose waciyemo uca mu butayu ntago uzongera kongera kuyigarukamo ukundi, niko Imana ivuze. Haleluya! Igihe kandi nubwo igihe ijoro rikuze burenda gucya, ni igihe cyo gukanguka, ni igihe cyo kuba maso muhanuzi, ni igihe cyo kuba maso mu Kristo, ni igihe Imana ije kukugira gute gukangura abantu bayo. Kandi ntabwo Imana izigera itakaza umuntu yahamagaye cyangwa se umuntu uyivuga neza cyangwa se umuntu uyihamagara. Igihe icyo ari cyo cyose igihe wahamagara Imana, Imana yakwitaba. Haleluya! Haleluya! Nubwo abantu aravuze ngo nuko mubike ijambo kurusha ubuhanuzi, cyangwa se mubike ijambo n'igihe cyo kubika ijambo kuruta ibindi bintu byose. Kuko Yesu ntabwo yigeze atsindisha dayimoni n'ikindi kintu, ahubwo yitsindishije n'ijambo. Aravuga ngo handitswe ngo, handitswe ngo. Ntabwo umuntu atungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Imana. Ariko abantu benshi bashaka icyo Imana yabakorera, ariko niba bashaka icyo Imana ibashakaho, ahubwo nibakore icyo Imana ishaka, nibagikora icyo Imana ishaka, Imana izakora icyo bashaka. Bashaka ko bafungura isengero, mumanze musenge, mumanze muhinduke, mugire ingeso nziza. Mwajya Imana ibintu byari byarayibabaje, muzamuka ku misozi, mujyana abakozi b'Imana mubahirika, muhirika ibinsengero, muhirika abayizaye, muhirika n'abandi bose. Ariko si igihe, ahubwo ni igihe cyo ijoro rirakuze kandi rirageze, kugira ngo umuntu wese usenga mu kuri no mu mwuka ari bukwire gusenga Data. Haleluya! Igihe kirageze kandi umuntu ushaka n'Imana umwete arihangana. Kandi abantu bamenya iki, bamwe bamenya iki twicayeho, ariko ntibamenya iki twicayemo. Abantu bamenya ikintu kitwicariye, ariko ntibamenya iki twicayemo. Haleluya! Umuntu wese wavuganye nayo, haleluya, Imana igurwa abantu benshi nepo bamaze guta umwana. Iyo mpamvu dufitiye ikibazo, bari bafite umwana n'uwari umufite yaramaze kumujishura,
amushira hasi. Iki rero ni igihe umuntu agomba kugaragaza ko akakwereka ko nyine niyo mpamvu izo mbuto nyine mavuga ni mpamvu akenshi benshi bari bamaze kugira ngo babyitwaze ijambo ry'Imana kandi bagumanura iyo furati ngo niko Imana ivuze ngo niko Imana ivuze umuntu akayimanura ntago Imana ari inyago ntago Imana ari interahamwe ahubwo Imana yacu ni Imana y'ukuri ni Imana y'inyampuhwe ni inyambabazi kandi nicyo cyatumije izana Yesu kuducungura ku musaraba nibyo impamvu byatumije bibabaza Imana bituma Imana yimanukira mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo icungure umuntu yongera agira agakiza kuguru nk'akambere abakristo ba mbere barasengaga bagamagara Imana ibihuru bikaka ariko nta n'igipapuro cyakwaka haleluya haleluya niyo mpamvu akeshi umwuka w'Imana wamaze kubacumuramo ariko iki ni igihe Imana igiye kuyizira ikamanura umwuka wayo ikawusuka mu bantu bayo. Haleluya. Nubwo bimeze bityo ntabwo Kristo yigeze atuvaho ava kuba Kristo cyangwa se ava ku muntu wese wayihamagaye kandi Yesu aracyakiza indwara kandi Yesu aracyagira gute aracyatanga imbabazi aracyatanga agakiza niyo mpamvu ugira ingeso nziza nkuko twasanze ari ingeso twasanzemo muri iri jambo ry'Imana abenshi ntabwo bigeze bababwiza ukuri ahubwo bomoye inguma bazica hejuru bakazica hejuru bakababwira ngo Yesu azaza cyangwa se Yesu abakora ibitangaza Yesu abahaye amaviza ariko Yesu ibyo byose Yesu arabikora ariko naho ntabwo bajya bamenya ko Imana ishyira umuntu mu ishuri kandi ishuri ryose wakwiga ihanganire profe niba ari idini niba profe ari utagisenga ariko iki ni igihe umukristo agomba gukanguka agakanguka na mwarimu wo gusenga cyangwa se na mwarimu w'idini cyangwa se na mwarimu wa pasiteri akaba ari gukangura ugasenga Imana ukayumva kongera ukagirana ubusabane nayo. Haleluya. Imbaraga zawe nguwiteka mana yanjye zitumye nongera kuvoma ku iriba ry'amashimwe bitumye nongera kuvoma ku iriba ry'amashimwe uri ubuhungiro kandi uri umutoro umubabaro wawuhinduye amashimwe imbaraga zawe nguwiteka mana yanjye bitumye nongera kuvoma ku iriba ry'amashimwe Imana iracyakora amashimwe Imana iracyakora ibitangaza mwere kuyivaho nubwo twahuye n'abagizi ba nabi bo mu mwuka baradushimuta nabi badupfutse mu maso ntitwayimenya ariko abantu bagiye gusobanukirwa Imana ya Isiraheli yariyo. Niyo mpamvu Zaburi ya 36 havuze neza aravuga ngo nuko hari kwararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikagira gute zikavuga uyu munsi impundu zavuga uyu munsi nubwo ufite umubabaro ariko Yesu Kristo aje kugarura umubabaro aje kugarura ibyishimo mu bantu nubwo abantu bataye ibyishimo bagata umunezero bagata ibyiringiro niyo mpamvu iyo yabivuze neza ngo haracyariho ibyiringiro naho igiti cyatemwa kizongera gishibuke amababi yacyo azongera abe nk'igitondo iyo ageze kuri 19:22 aravanga inzira yaciyemo ntabwo azongera kongera kuyinyuramo ukundi inzira yose wanyuzemo y'umubabaro Kristo ajya amara umubabaro Kristo ajya amara agahinda abana b'abantu ntibakumara agahinda keretse kukuvuga gusa kandi abavandimwe b'ubukene niyo mpamvu ni Salomo yabyanditse neza mu migani naho ibice 6:22 niho yavuze neza aravuga ngo abavandimwe b'ubukene
ngo bango icuti zawe zirakwirengagiza kubera ubukene ufite ariko Imana ije kutumara ubukene bwacu haba ubwo mu mwuka haba ubwo mu ijambo haba ubwo mu bindi bintu byose bitandukanye ahubwo mureke dusome ijambo ry'Imana twongere twihugure twongere twisubireho twongere tugire ingeso nkiza ari muri Kristo kuvuga tugire ingeso nziza kandi ibyo bihe twongere tugire ibihe nk'ibya kera byongere bigaruke mu Banyarwanda mu izina rya Yesu niyo mpamvu dusenga gusenga bituma umuntu aho yabonaga inzira akabona zitari zihari ku yasenga akabona inzira gusenga nibyo byonyine bituma umuntu yarabona nta bwugama afite yarangiza akagira guta akabona ubwugama rero Imana ya Isiraheli twarayibonye tuyibona mu bihe bikomeye tuyibona mu burwayi iraturengera ni Imana ikiza amahembe na nikiza na nitabara ikajyana umuntu mu mahanga na nitabara umuntu ikamujyana mu mujyi wa Kigali yadukuye mu cyari katuzana Kigali nayo kugutabara ntabwo byayinanira yadukuye mu zaha tutanduye sida tukagutuka nasi datwambaye ikaturindirayo Imana izikurinda mama mana yacu izikurinda yarinze yakurinze 94 na n'uyu munsi yakurinda yakurinze igihe bikomeye wari ufite wari usonje Imana irakugabura akakanyura byibagiwe wanze kugabura abantu bose babaye abateka mutwe ntambwa abantu bose bari abateka mutwe ahubwo nuko igihe cyose Satani yamaze gukuramo yagushizemo bugugu muri wowe ariko igihe cyose kirageze cyo gukorera Imana gukorera Imana mu bihe bigoye kandi ni gihe cy'umukristo agomba gukanguka kuko ijoro rirakuze burenda gucya ahari kwararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo haleluya imundo zikavuga nubwo ibona ibihe bikomeye ariko Kristo ajya ahindura ibihe kandi ntabwo ibyo bintu umugisha n'amahirwe bibanziriza iteka umubabaro umugisha cyangwa se ikintu cyitwa amahirwe iteka bibanziriza ikintu cyitwa iki umubabaro kandi umubabaro wose ufite Yesu ajya wumara haleluya aha ndabaririmbira ibyuwapfiriye nze mfite ibyanararutse wambonye miki Kristo ukaza mwisuka mfira wambonye miki Kristo ukaza mwisuka mfira wasize ingoma yemazo amanuka imyambaro babamba Kristo buke yarahinduka bati nabambwe bukeye we bukeye barahinduka bati nabambwe abo Yesu yagiriye neza uyu munsi nibwo bari kumutuka abo Yesu yagahuriye abo Yesu yahaye amavewiti nibo bari kumusebya haleluya ko ntacyo ashoboye ko ntacyo amaze ariko Kristo aracyakora nje kukubwira ko Kristo agitabara Kristo kagikiza indwara kandi uburwayi bwose waba ufite kuri Kristo Yesu Kristo arabushoboye ibidashobokera abana b'abantu ikabwira bigishwa kuri yo ku Mana bigize gute birashoboka haleluya kuri Yesu birashoboka nta kintu na kimwe Yesu adashoboye ubwo bukene bwawe Yesu arabushoboye ubwo ibyo kuvuga ngo byarakunaniye hari abana babishoboye bakijijwe barabishobora na n'uyu munsi bagihamye Imana bakivuga Imana neza Imana ikanezerwa mu ijoro ngo mfite mbonye umuntu ufite umutima nk'ushaka haleluya niyo mpamvu Kristo haleluya aho hose urimo ukurikirana iki kiganiro umenye ko ndi Yesu Kristo yimanukiye kandi igihe ko nubwo igihe ijoro rirakuze burinda gucya
ni igihe cyo kuba maso ntago ari igihe cyo gusebanya si igihe cyo kujya gusebanya ku ma social media ahubwo ni igihe cyo kubana n'Imana neza ahubwo ugahamagara Imana ukavuga ngo Mana ukisubiramo ugahinduka ugahindukirwa ukavuga mbese ni iki gitumye Imana itwihorera Imana ikaducecekana ntago Imana igececekana ariko ikindi kintu nari ngezeho mu kintu cya kabiri ni ikindi cya kabiri Imana yambwira ngo mbabwire abantu bashaka n'Imana umwete nta muntu wigeze uyishakana umwete wayibuze ikibazo nuko batayishakana umwete arava ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete bazambona kandi sinizihe Imana igiye guhishura ba Dawidi bari mu butayu bakaza kuvuga Imana neza kanda igihe cyose wavuga ngo abasebeje umurimo w'Imana Imana ije kuwusebura mu izina rya Yesu amen haleluya hari abahanuzi batarapfukamira Bayali hari n'abavuga butumwara n'abashumba batarapfukamira Bayali bakivuga Imana Imana ikanezererwa mu isi y'umwuka haleluya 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 aba nkunda bankunda kandi abashakana umwete nibo bagiye kuyibona mushakana Imana umwete uzayibona hari abagabo benshi bari muri Bibiliya twatangamo ingero bashakanye Imana umwete baza kuyibona Yakobo yayishakanye umwete amaze arayibona nawe yishakana umwete iyo umuntu ashaka amafaranga arabyuka kare kare n'abantu bacuruza kwa Nyabugogo kwa Mutangana barazinduka kare kare n'abagabo bakajya bashaka amafaranga bashatse amafaranga barayabonye natwe reka dushakane Imana umwete turaza kuyibona mu izina rya Yesu haleluya ubwiza bw'Imana cyangwa feva y'Imana iracyari ku bantu b'Imana nagi Imana yigeze itabanyarwanda nigeze itabantu ahubwo abantu nibo bayitaye yo gusoma ku ijambo rimwe ariho dusoreza kuko ari ijambo Imana yambwiye ngo mbabwire ko abayishakana umwete bagiye kuyibona mu izina rya Yesu ni ku ngoma za kabiri ibice 15 umwuka w'Imana aza kuri Azariya mwene Odedi ajya gusanganira Asa aramubwira ati nimunyumve Asa namwe bayuda namwe Benjamini mwese mwe Uwiteka ari kumwe namwe ngiye abanyarwanda ku Uwiteka ari kumwe natwe nituyishakana umwete izaba kumwe iri kumwe natwe ariko umwuka w'Imana uza kuri Azariya ajya gusanga umwami witwa Asa abwira abayuda abwira na Benjamini arababwira ngo nimuyishakana umwete murayibona ariko nimuyita nayo izabata ngo icyo gihe iyo usomye hepfo arakubwira ngo nk'abisirayeli bari bamaze igihe kirekire nta mana bafite nk'uko abanyarwanda nabo bagiye kumara igihe kirekire barayitaye bamaze no kwita bamwe bamaze no kurambika agakiza hasi baravuga ngo n'ubundi igihe twasengeye n'ubundi ndabona n'Imana yaragira ngo yaraturetse Imana ntabwo ndakubwinje kukubwira ko Imana itakuretse ko itataye itorero ryayo Kristo aje gucungura itorero ryayo ku mugaragaro live igiye kongera gusuka umwuka wera mu bahanuzi cyangwa se mu bantu kugira ngo abantu bamenye ko Imana ariyo yagize gute yavuze arakantu gacaho kakaba ari nk'ishuri kugira ngo buri muntu wese akanguke mu mutwe akanguke mu bitekerezo akanguke kuko ibintu byose byari byaramaze kwivanga byaramaze kubira urudoba abantu bose bitwaza ijambo ry'Imana ariko ndakubwira ko abantu bagifite ijambo bagakoresha n'ijambo ry'Imana ikarikoreramo baracyahari kandi Imana iraduhamagaye nubwo iduhamagaye niduhamagaye mu butindi niduhamagaye mu buti twarayibonye mu butayu twayibonye itugaburira tuyibona iduha manu mu butayu tuyibona abantu badutaye tuyibona famiye yadutaye tuyibona mu bintu bitandukanye tuyibona twambaye ubusira twambika rero Imana yacu ntago twona muntu uzagera gute uzayivuga nabi twumva iracyafite abantu bayivuga ko Imana igira gute Imana igira neza haleluya arangije ngaramubwira ati aramubwira ngo asa namwe bayuda namwe Benjamini mwese Uwiteka ari kumwe namwe nimumushaka arababwira ngo ndi kumwe namwe nimumushaka arababwira ati nimuba kumwe nawe nimushaka muzamubona ariko nimumuta nawe azabata ngaho da kandi ihariho ubwo Abisiraheli bari bamaze igihe kirekire badafite Imana nyakuri cyangwa umutambyi wigishaga badafite n'amategeko kane kakavuga ngo ariko ibyago bibagezeho bahindukirira Uwiteka nagira ngo mbwire Abanyarwanda
nubwo ibyago byakugeraho hindukirira uwiteka uwiteka uzamubona. Haleluya, haleluya. Akeshi nuko imitima akeshi abaje bashaka imigati kwa Yesu arangije abona mu mitima yabo bashaka imitsima, arangije abo ngabo arababwira ngo ninjye mutsima n'ubugingo. Rero niyo mpamvu umuntu ushaka umutsima wa Yesu aricara akarambya akamutegereza. Nimuyishakana umwete muzayibona. Niyo mpamvu ije kubwira Abanyarwanda bayishakana umwete basenge, kuko ni igihe cyo gukanguka, ni igihe cyo kuba maso. Ubwo twatangiye mu ijambo twatangiriyeho, ni igihe cyo kuba maso, ni igihe cyo kunyira ingeso nziza, ni igihe cyo kuva mu rugo wihanye, kuko amagare y'abantu aramanutse menshi, haba yabakomeye, haba yaboroheje, amagare yabo yose agize gute aramanutse. Niyo mpamvu ugomba kwihana, ugomba kwiyeza mu buzima bwose waba urimo. Niyo mpamvu twize nabi baduca hejuru, batubwira history cyangwa se baduhereza social, kandi twe tugomba kwiga igishinwa. Ntibatwigisha igishinwa, ahubwo batwigisha social, kuko ariyo yoroshye. Batwigisha ibyoroshye kandi ibikomeye bazi ko bihari. Haleluya. Ariko mu bikomeye byose iringira Uwiteka. Uwiteka aracyahari kandi aracyafite imbabazi nyinshi cyane. Niyo mpamvu yigeze abwira umurewe, aramubwira ngo umurebe umubare we 19:20, aba ngo arangije ngo aramubwira ngo aba ngo ushitse umutima mu nda, kuko ibyo ukeneye aba ari njye bibazwa. Unkurikiye cyangwa se unyumva, umenye ko ibyo ukeneye byose shitse umutima mu nda ubibaza Uwiteka, Uwiteka azabikora mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu Abisirayeli nubwo bari bamaze igihe kirekire badafite Imana, ariko bageze igihe baza kuyibona. Kane niho tugiye gusoreza. Kane haravuga ngo ariko ibyago bibagezeho bahindukirira Uwiteka Imana ya Isirayeli, barayishaka barayibona. Haleluya. Bari barayitaye baza kongera kugira gute kuyishakana. Nibyo mbwirana n'uyu munsi, abayitaye bagiye kuza kuyishakira ku bayifite, abatayifite nabo bagiye gutungwa n'abatayifite. Azive Yesu. Niba uri umuhanuzi ukibirimo neza, utarajya gusaba, utaragira ingeso mbi, cyangwa se utaranduza izina ry'ubuhanuzi, utaranduza izina ry'Imana, umenye neza ko ibyo ufite bigiye gushakishwa, bigiye kuba wanted, kugira ngo ugire gute. Kuko nta muntu w'Imana, umuntu Imana ihamagaye ntimutakaza, kandi umuntu w'Imana ntabwo agira konji. Nta musirikare ugira konji, turi abasirikare ba Yesu. Kandi umusirikare agira ibintu bine bimuranga, cyangwa se bitanu bimuranga. Icya mbere nta bwoba agira, ikindi cya kabiri agira kwihangana, ikindi cya kabiri agira discipline. Azifiwe Yesu. Shalom. Niyo mpamvu akeshi ubona bitunaniye nuko tutari abasirikare ba Yesu. Niyo mpamvu uvuga ngo kumva umuhanuzi nyawo ngo gusenga ntabwo ngo bikemewe guteze. Ntabwo wahamagawe na Yesu. Ntabwo twamenye neza yuko mu bakobwa 10 abatanu bari abanyabwenge, abandi batanu ari abapfu. Nawe uri mu bapfu, uri muri abo batanu b'abapfu, wa muhanuzi we. Uri iki? Nawe uri muri abo batanu b'abapfu, ariko abanyabwenge bo amatabaza yabo ari kwakaratse. Haleluya. Nibaza kuyivugira mu rusengero, uzayivugira no mu isoko, uzayivugira no muri bisi, uzayivugira ahantu henshi hatandukanye. Nibaza kuyivuga, uzayivugira n'ahandi henshi hatandukanye. Uzayivuga abantu bazakumva. Kandi ntabwo ibihe bikomeye kuruta igihe twabayemo dufungiranye muri COVID. Ayo niyo mpamvu aravuze ngo manza wibuke yaturokoye urupfu rukomeye rutyo, na niyo munsi ikomeje kuturokora. Kandi umenye iby'Imana yakurokoyemo, ko yakurokoye byinshi. Genda shimira Imana ko yandokoye, ikankura muri ibyo byaha, ikankura mu binshi bitandukanye, ikankomereza Mwuka Wera, ikampa impano zayo, ikampa gusengera abarwayi, ikampa kugirirwa neza n'Imana. Nabonye Imana rero, niyo mpamvu akeshi naho ngeze ubu ndashimira Imana, kuko nabonye byinshi mu bupfubyi bwanjye. Barantaye, famiye yose iragenda, mbana n'Imana, mbana nayo, ndakomeza ndasenga, bakanyita ngo narasaze, ngo nataye umutwe, ngo nta bwenge ngira, famiye yose ikavuga ko nta bwenge mfite. Ariko uyu munsi ntabwo najya kuri kamere nta bwenge mfite, ahubwo kuko Yesu, iyo usabye Imana ubwenge, Imana iguha ubwenge. Kandi ikindi Imana ije kugira gute, twasomye ijambo rivuga ngo inzira yose waciyemo ugira gute uri mu butayu, ntuzongera kongera kuyinyuramo kondi.
ihendera kubwira ngo ahari ko ararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo imundo zikavuga niyo mpamvu dusenze muri aka kanya kugira ngo dusabe Imana kitugenderera ikabana natwe kandi mugira ingeso nziza mukizwe neza mumenye ko igihe gisohoye ari igihe cyo kuba maso ari igihe cyo kubana n'Imana nayo kandi ndabashimira muri byose yuko gukomeza kumurikirana ndashimira n'Imana yangabije umurimo wayo umurimo w'Imana urakomeje ntabwo umurimo w'Imana wahagaze gusenga ntabwo byahagaze ahubwo gusenga birakomeje mu izina rya Yesu haleluya gusenga nugugirana n'ubusabane n'Imana ariko ni wasengaga kubera nyiricyumba akenshi nkatwe twagiye dukunda kujya kubwiriza ahantu hica hatandukanye hari igihe umuntu ajyaga guhamagara akagoye nk'akarinya avuga ngo ngwino uyu munsi uze kuyobora ukabona abantu ntibaje kuko bamenye neza yuko umushumba w'abataje umenye neza niyo mpamvu akakizana n'uyu munsi ari abo bari kujya guhenura ari nabo bari nabo ngabo uyu munsi batameze neza mu murimo w'Imana ahubwo ari uko bakurikiye abantu ntibakurikira Imana umuntu wakurikiye Imana byonyine ararindira akarindira Imana agategereza Imana akumva Imana nyakuri kandi Imana ikiyereka ikamwiyereka kandi umugisha wose Imana ikubwira uzabanziriza umubabaro amahirwe Imana ivuga yose iteka azabanzirizwa nuko no guca mu butayu no guca mu mubabaro kandi Imana iracyakora nakireneze ijambo ry'Imana nimero yanjye ni 073 31 453 550 079 35 077 amazina ni yayandi ni Twahirwa Inosa ndacyari umusore ushima Imana kandi ndabakunda cyane nukuri aho mwese muri niyo mpamvu nababwiye ko igisate cyose Imana yagukuyemo igiye kongera kukigusubizamo kuko wakibagiwe ko Imana yagukuye abenshi yabakijije amavunja abandi bakizinda abandi bakiza inzara nibemera ko bagezeyo barabyibagirwa ko Imana ari ahantu Imana yabakuye niyo mpamvu guhera uyu munsi Imana rero hari abantu Imana ije gusubiza mu gisate cy'ingunguru haleluya rero ni mpamvu dushimira Imana muri aka kanya no muri aya masegonda kadusenge nimero twakongera tukayisubiramo 073 31 453 550 079 35 507 amazina ni Twahirwa noneho ndabashimira ko muneza amatwi kandi Imana ibahe umugisha shalom Mwami Yesu turagushimiye turakuhimbaje muri aka kanya mu izina rya Yesu Uwiteka Mwami Imana Nyiringabo Data wa twese Kristo Mwami Imana Data wa twese Uwiteka uhabwa icyubahiro murengeze ubugingo iki kiganiro Mwami Imana Nyiringabo Data wa twese cyambukiranye imipaka kandi kigere kure mu izina rya Yesu Kristo turakwinginze kugira ngo ubashe Mwami Imana Uwiteka Data wa twese Kristo Mwami Imana kwishimirwa nawe kurusha kwishimirwa n'abantu cyangwa se ahubwo Uwiteka Mwami Imana Nyiringabo Data duhe igikundiro cyawe kuruta igikundiro cy'abantu mu izina rya Yesu turakwinginze rero murengeze ubugingo ko byose mwami Imana bitegetswe nawe mu izina rya Yesu Kristo tubisenze twizeye ko byose mwami Imana ubikoze amen